witegereje umugaragu wanjye Yobu uburyo ki anyiranukira. Satani aramusubiza ati ni mu gihe nanjye nakubaha, nta wamwihaye abana beza, umuha amatungo, umuha abaje, umuha abagaragu, asubira mu byo yamuhaye. Ariko Imana yitegereje ko Imana nireba impagararo, irareba irasanga kubaha kwa Yobu, kubaha kwa Yobu, kubaha Imana kwa Yobu ntabwo kwari gushinja mu byo yaratunze. Mu gihe harimo abantu bagira umunezero ari uko bafite amafaranga, mu gihe abantu bumva baseka ari uko batunze, mu gihe abantu bumva bavuga neza ari uko batunze. Haleluya. Yesu ashimwe. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana. Ugiye kuribaganiriza amazina ni hategeka Imana musafire Etienne barizwa ku mudugudu cyangwa paruwasi ya Kamashashi umudugudu wa Kavumu. Nifuje ko twasangira ijambo ry'Imana turi busange muri yo bibice 9 umurongo wa 5. Yobu ibice 9 umurongo wa 5 turasanga ijambo rivuga ngo yimura imisozi itabimenye ikayubikana uburakari bwayo. Turasubiramo kandi gato, yimura imisozi itabimenye ikayubikana uburakari bwayo. Yesu nashimwe bene data. Iri ni ijambo Yobu yanditse, ni ijambo rikomeye, ni ijambo yavuganye imbaraga cyane ataka kwiye kurivuga bitewe n'ahantu yari ari mu gihe yari arimo. Ariko kubw'imbaraga z'Imana no kwegera Imana no gusenga Imana aratinyuka ararivuga kandi ryaramubatuye. Ndagira ngo turivugeho gatoya rero uburyo k'Imana ijya yimura imisozi itabimenye ikayubikana uburakari bwayo. Imana ishimwe. Uyu Yobu twese ngira ngo dusangije ku ijambo ry'Imana, ariko Yobu ni umuntu wa umenyekana cyane kubera ko inzira yaciye mu rugo tutagira mu bintu yanyuzemo cyangwa tutabigeraho. Ndahamya ko rwose nta uragira ha Yobu. Twese tuhaje duhura n'intambara, tugenda duhura n'ingorane, ariko ngira ngo niba ari kwari washimye akagaragara kanandika igitabo. Yari n'abandi bagiye bacyandika, ariko iyo twumvise amateka yibo twumva kabije cyane. Yamugarute mu gihugu cy'Awusi, Bibiliya imuvugaho neza ko yari umutunzi, atunze ibintu, afite ubutunzi bukomeye. Afite ubutunzi, afite abana, afite amashyo, afite abagaragu, afite abaja, yarashyigikiwe, azengurutswe n'umunezero. Yobu yari yikwije, Bibiliya igenda ibivugaho, ntabwo nijya muri mu kantu kose ka detaye, ariko ngira ngo Bibiliya igenda ibivugaho. Iyo utangiye nyine kiriya gitabo cye ibice byaho bya mbere, umurongo waho wa mbere, igaragaza umuntu Yobu uwo yari we. Yobu rero ibyo bintu yari abitunze afite hejuru yo gutunga, hejuru ubwo bukire yari afiteho no kubaha Imana. Yari afite n'impano yo kubaha Imana. Yobu yubaha Imana atunze, Yobu yubaha Imana akize, arabikiranukamo abinyangamugayo. Yari amaboko yaboroheje, yari amaboko yabacishije bugufiya, ntabwo yigiraga, ntiyagiraga uwo yima, ntiyagiraga uwo ashikuza. N'ibyo yari atunze biba byaravuye mu kuboko kw'Imana, ntabwo byari amahugu. Akarenzaho rero kubaha Imana uyu muntu yari umuntu w'Imana. Ariko ngo igihe kimwe Satani arabibona, ababazwa nabyo, ababazwa n'uko afite ubukire. Ikindi gikomeye cyababaje Satani, nacyo cyatumye Satani asaba Yobu cyane, ni ukubaha Imana. Mu gihe tujya tubona bamwe bafite ubutunzi ntibubaha Imana, cyangwa se bakaba na butunzi bwaravuye mu buriganya, bafite ukuntu bariganyije, bafite ukuntu aho byavuye hatari heza, ibyo byose Satani akabishahisha akagendana n'abakumva nta kibazo. Ariko yarabonye ibyo yari atunze, yarabiheshejwe n'Uwiteka kandi abikiranukamo. Icyo kiramubabaza cyane rero. Umunsi umwe rero ngo aramusaba, amaze kumusaba, Uwiteka aramubwira ati uvuye he? Ati mvuye mu isi kuyitambagiramo. Aramubwira ati witegereje umugaragu wanjye Yobu uburyo cyo anyiranukira. Imana yatangiye kubwira Satani cyangwa se na imuhamiriza Yobu, Imana ari z'umutima wa Yobu. Imana irakuza aho wicaye, Imana irakuza aho ugenda, intekerezo zawe, impagararo n'ingendo, imyizerere. Imana ntiyaguha ikigeragezo
kirenze kwizera kwawe, ntago iryo kosa yarikora. Imana yagiye guhamiriza yu izi neza yuko kwibyo izamu hazabyirengera kandi azabikomereramo. Aramubwira ati witegereje umugaragu wanjye Yobu uburyo ki anyiranukira. Satani aramusubiza ati ni mu gihe nanjye nakubaha, nta wamwihaye abana beza, umuha amatungo, umuhabaje, umuhabagaragu, asubira mu byo yamuhaye. Ariko Imana yitegereje ko Imana nireye impagararo irareba irasanga kubaha kwa Yobu, kubaha kwa Yobu, kubaha Imana kwa Yobu ntabwo kwari gushinja mu byo yaratunze. Mu gihe harimo abantu bagira umunezero ariko bafite amafaranga, mu gihe abantu bumva baseka ariko batunze, mu gihe abantu bumva bavuga neza ariko batunze, mu gihe bumva abantu bakunda abandi ariko bafite, mu gihe nta kintu waba ufite nta nuwakugeraho. Oya, ntabwo ariko byari bimeze. Kubaha Imana kwa Yobu kwari gushingiye ku mwimerere no gukunda Imana, ntabwo byari biturutse ku butunzi. Imana ibwira Satani ati ndabiguhaye, aramanuka uwo ni umusozi wa mbere ngo Satani amwaka ibye byose, abana arabica, inka arazica, ingamiya arazica, intama arazica, byose bimushiraho ngo harokokaga kimwe umwe wo kuza kubara inkuru gusa ngo babantu babana bayo bari mu ruganiriro serwakira umuyaguraje urabishe ya matungo byose abikirwa ku bintu byose bimushizeho. Arangije arabyumvira ngo afata umwenda yari yiteye cyangwa se yari yambaye ngo arashishimura yicara hasi avuga ijambo rikomeye. Mu gihe none ibi bintu byabaye kuri uyu biramutse bikugeza uyu munsi utabasha kugira gute guhita uvuga, aho gushobora guhita utuka Imana uti Imana ni ingoma, Imana ni iki byose, ari n'abanya numva bayita interahamwe bakayubahuka mwena kukaje n'ibite n'ibabayeho, nyamara suka Imana bitaguteguje kuguteguza mbere ko ugiye guhura n'ikibazo runaka bisobanura ngo komera. Mu gihe bisohoye ntabwo Imana ibishatse kugira ngo uzayituke, oya, ahubwo ugomba gukomera. Ngo arangije ngo avuga ijambo rikomeye aravuga ngo Imana niyo yabimaye, ariko kandi ni nayo igize gute, ni nayo ibyishubije. Ariko ngo umugore ntibajyanamo n'umusozi wa mbere wa kabiri ngira ngo Yobu yahuye nawo. Umugore amaze kumera ko ibintu byose bibashizeho nta na kimwe gisigaye, ati dorere, ati ibyo ni ibiki, atugura cyasenga, aturacyahamagara Imana. Ariko yungwa akomeza guhamagara Imana kuko yabwiye n'umugore ati mva mugore we nawe wiba nk'umwe mu bapfapfa, tubona ibyiza mu kuko kw'Imana tuyishime, nitubona ibibi hanyuma tuvuze induru. Hari abantu be banezezwa n'uko bahora mu munyenga bya gutyo, oya, Imana niyo mu kuboko kwayo havamo ibyiza hakavamo n'ibibi. Haleluya bene data, haleluya, haleluya. Imana yo mwijuru ifite kuguha ibyiza no kuko kwa yakavamo ibibi, kandi byose byigisha umuntu wayo. Ntabwo twadukwe kugera mu kigeragezo cyangwa ku musozi runaka ngo tumire nk'abadafite umurengezi, oya, byose ibibi n'ibyiza biragendana. Niyo mpamvu dukwiye kwihangana. Ndatangariza abantu banyumva ko umuntu wese uvuye aho yarari akabona impinduka, akabona birahindutse, akabona igihe giciyemo, ntugatuka Imana cyangwa se ngo uyitere umugongo cyangwa se ngo uvuge ngo gusenga kurahagaze, ahubwo niho gukomeje kuko Imana aho naho iranezerwa kandi ikagusura. Yobu ngo akomeza gukiranu ako Satani ngo abonye ko ngo akomeje kuvuga Imana ngo asubira bwa kabiri kumusabiriza, ngo arangije Uwiteka ati nkwimye ubugingo bwe umubiri nawe dore nguriye, ngo amanuka ameze nk'agaca gahorera, ngo arangije amurya isata burenge, arangije aramushishimura, arangije aramwonona Yobu ngo agira naho kabisa nawe ngo umubiri umuhinduka, aricara Satani umubiri awuteza ibishute, awuteza ibibemba, aramwangiza ngo yicara mu ivu arigaragura yishimisha indyo kugeza naho inzara zitari zikiriho, ngo yishimisha indyo, ahura n'umubabaro ukomeye cyane. Uwo ni umusozi ukomeye bantu b'Imana, umuntu wari ukize ufite icyubahiro cyose, ariko iminsi cyangwa igihe kikamuhindura gutyo ni ibintu bikomeye cyane umuntu wese atapfa kwakira. Njya mbona hari abantu bajya bahana akantu gatuye bakavuza induru bagatangira bati Imana ibi ni, oya, ntabwo twadukwiye kumira gutyo. Ngo arangije azaberanwa n'uburakari n'umubabaro, ubundi ngo arasenga,
agafashwa n'ibihimbano by'umwuka wera, agafashwa n'uko ari Imana yamuvuze, avuze ati Imana niyo yabimanye n'ibyishubije, akumva ko byose Imana ariyo yabikoze. Undi akajya ari imbuturirimbo twiza tumufasha tumuhumuriza, haleluya nzamubona amaso yanjye azamureba, iryo ni iryo banga ngendana, akikomeza komeza gutyo. Mana nishimwe, nuterwa n'ikibazo ntukavuze induru. Hari umuntu umwe twigiye dusengana ntarutseho gatoya, ariko yari umukozi w'Imana, yarasengaga bikumvikana, yari n'umunyempano, impano z'Imana zifite, ariko twagera mu gihe cyo kuvuga rekada, twagera mu gihe cyo guseka rekada, bati Janine bimeze bite kudaseka, kudacya rekada, araducanga pe, araducanga akavuga ruko nagiye wenda se gutera ikorasi cyangwa se kugira icyo abwira abantu b'Imana, ariko ahandi ukabona ahoranye umubabaro. Ariko igihe kimwe yaje kugira gutya, twa groupe twateranye tugihimbaje Imana, tubona kenye gitenye gisuyemo kabira arabyina pe, arataraka neza, avuza akaruru, impano zose yari azifite siyo kubyina, yari arabyina, abari aho bose bati habaye kijanini uyu munsi, arabyina ati mwigireho mbere ukuntu babyirira Imana. Ariko nyuma tuje kumwegera tumva ati muzi cyatumye mbyina, ati nagiye kuramura mu gitondo cya kare, umuntu arakomanze yinjirana ibiro biri by'isukari, yinjirana ibiro biri by'umuceri, bitanu by'ibirayi, bibiri by'ibishyimbo, ahubwo ku kanya kibivuga njye acuye umugara, abari aho twese tuti kwe, arabyina tuti icyo nicyo, atumva mureka mwigire ahubwo arabyina acuye umugara neza, amaguru kayarebera mu kirere ukavuga uti ngaho. Ariko umwe aravuga ati na amavuta y'umuceri n'ibirayi ni iki? Rero ntabwo ari uko twadukwiye ko kwitwara ngo tubyinire Imana twariye. Oya, ndashaka kubumvisha yuko nitugera no mu ntambara runaka cyangwa se ikigeragezo runaka, igihe ubuze wakureba hirya no hino ujye umenya ko Imana muri kumwe. Haleluya bene data. Yobu rero Imana iramugerageza gutyo kandi ngo imuhora gatsi, ariko ngo ishuti ze ziza kumusura, ziramusura ngo zibonye uko yabaye, ngo zirababara, ziramwegera, baramuganiriza, baratibite bimeze, barababara cyane babonye ukuntu ameze, bibutse imirimo yakoze, bibutse ko yajyaga afasha abantu, bibutse ko yajyaga ntawe yasuzuguraga, nta fubyi, nta mupfakazi yigeze acaho. Baravuga bati mureke tumwitangire, dufate ibihe birindwi tumusengera, hari hari Imana yakora. Ngo baregerana, begerana imitima, ibyo basize barabisiza bitera umugongo, bareba imbere bavuga ati yobo nta kintu twagushinja muri iki gihugu, wagize neza, arabo bafashije, nubakuririmba hari Imana yakubika imirimo ikaguta. Bene data, kigeragezo iyo cyaje kiba cyaje, ngo baramwegera, bahera umunsi wa mbere barasenga, bahera wa kabiri barasenga, bageze ku wa gatatu barasenga, basenga Imana, barayihamagara, barayivuga, bayivuga ibigwi byayo, ndetse Imana nayo ubwayo bakayibutsa ibyo yakoreye ku nyanja, ibyo yakoreye Abisirayeli ku nyanja itukura, bakayibwira bati yatabaye Gideyoni igatabarana nawe mu ngabo z'Abamidiyani ukamuha gutsinda, yatabaye igatabarana na Sawuli na Dawidi mugatarukana nawe ku rugamba, ubwo yacaga igihanga cyagore, Imana barayivuga, bayiva imuzi, nkawe ari nkawe ari nkawe, abantu bakuvuga gutyo bagira ngo hari icyo wabamarira, wahita ugikora, ariko Imana ntabwo igendera muri santime. Barayivuze, baravuga Imana, bavuga ukuntu yahaye urubyaro Hana, yahaye urubyaro Aburahamu, bati yakoze biriya n'ibi ntabwo byayinanira, watabara nayo yagiye akora ibingibi, yafashije ifubyi. Bahamagara Imana, bageze ku munsi wa kane bararebana bati yemwe ntaweretswe, ako kaba nk'agaciyemo, bati ntaweretswe, bati ntaweretswe, turyamye na warose undati uretse inzozi na rose z'umukecuru twaduteranye witwa Gatereziya warogaga gati tu iminsi ni warose abarozi. Ubuyu ni muzima, Imana iramuzi bimeze bite, uretse nanjye sohoka njya kwihagarika, nta muntu nabonye Imana yabidutumyeho, nabonaga imbwa n'imbwebwe bitabo, imbwa n'imbwebwe mu masengesho iminsi irindwi tukatumaza yine, nibyo turi mu kubona. Yo baho ni muzima nitayarira, ariko nacyo reka turangize inshingano twihaye. Ngo baramusengera, haleluya, barasenga babaza Imana, ngo umunsi wa gatandatu barahaguruka bati mureke twigana Abisirayeli tugere ikirenge mu cyabo, tuzenguruka uyu musozi turebe ko waritagurika. Ngo bageze ku munsi wa karindwi nta Imana ibabwiye, uretse ngo inzozi z'imiroho barose, baragize ati ibi bintu ntabwo ibintu biratuyobeye,
ibintu biratuyobeye umwavata bibiliya ngo ayihereza yo batiyobowe ihane atura reka reka ntago ari umuntu w'Imana wageragejwe Imana igambire kugutabara ngo ducecekane atura shobora kuba warafite ibintu wakoreye Imana bitari byiza umugore wati mbivuga umva umugore wabanje kuvuga ati hakane ubwire yo Imana yawe ipfire kuko nta kikumariye abandi nabo baje basonga mu ryo umugore umugore ati nange dori mura mundushaho ubuzari ko twasezeranye twabyaranye ubu murabona mwakunda umugabo wanjye kumurusha Imana rero irabareka barangije umwamuhabe biratatura batatura batangira kumubwiriza uko Imana ikora tangira kumubwiriza uko Imana itabara tangiza kumubwiriza uko Imana imigenzereze y'Imana aramubwira batahari ahamagara ruwagusubiza tangira kumuhugura uko bayisenga nuko bayambaza arambwira ati wari nge bumva shatsi Imana bamubwira amagambo akomeye cyane kandi ntacyo atakoze muri uko gusenga kwe n'umuro mubabaro birudada umutamara tumva afata bibiliya wature bati tukubwira uko ikora hamagara ruwagusubiza aramubwira ati wo mubera watabaza mwisi nuwuhe baramubwira bati reka tukubwira uko Imana ikora nivubira imvura isi sandaza amazi mu migende ibyatsi bikamera amatungo agahembuka yobu warayobye undi ati mwigire murimo muramworohera bati bari nge bumva shatsi Imana baramubwira amagambo akomeye nkayo ariko ntabwo ndi bujye kure cyane hagataho nawe arabwira ati mwamakanya nanye nkagira icyo mvuga aramubwira bati ngaho vuga twumve ababwira ijambo rikomeye arababwira ngo iyizi nzira nyuramo haleluya haleluya iyizi nzira nyuramo nimara kungerageza nzavaho meze nk'izahabu yatunganijwe neza mu ruganda arababwira ngo iyizi nzira nyuramo iyo ngiyo nimara kungerageza nzavamo meze neza ikindi ababwira ijambo rindi rikomeye dusanga mu bice 14 umurongo wa 7 bavuga ngo erega hariho ibyiringiro byo kugita iyo gitemwe cyongera gute cyongera gushibuka bene data nubwo uri mu butayu nubwo imiryango yagutaye nubwo ubona nta ukureba hirya no hino nubwo ubona ukabona na amaherezo ukabona byagucanze n'ijwi ry'Imana hato nta tukaba utaryumva ariko ndakubwiye ngo ihanganire kuri iryo jambo yuko hariho ibyiringiro yuko igitiyo cyongeye iyo gitemwe cyongera kugira gute cyongera gushibuka ihangane tegereza nta jambo Imana yavuze ngo rihere tegereza ihangane byanze bikunze Imana izagira gute izagutabara Imana izakugirira neza Imana izagufasha Imana izakunyuza mu maso y'abagusetse umutima ni utagucira urubanza hagarara ku munara urindire hari cyo yavuganye nawe abantu batazi kirahishe nawe ubwawe urimo uragishidikanyaho kubera igihe kibugezemo ariko umunsi w'Imana n'isaha y'Imana nigera mu mvugire ngo amina cyane Imana nigera umunsi wayo izamanuka kaneze ibikore yitonze mwakire neze ijambo ry'Imana yo barangije ati kandi kindi yimura imisozi itabimenye ikayubikana uburakari bwayo yo buyaje kwirata iyo mvugo kandi igihe cyaje kugira Imana iramutabara mu bice byaho 42 abonye neza y'Imana Imana irazira mutabara ndetse ngo iramushumbusha imukubira kane ibyo yabuze byose muha abana biza kurusha ba mbere muha n'ibyiza kurusha ibya mbere yaratunze ngo yandika ijambo rikomeye aravuga ngo mu bice bya 42 umurongo waho wa mbere aravuga ngo nzi ko ishobora byose kandi nta kibasha kurogoya imugambi wawe ni iki cyarogoye umugambi w'Imana kucyo yakuvuzeho hepfo kuri 5 muri ibyo bice bya 42 aravuga ngo ibyawe najyaga mbyumvisha amatwi numvaga bavangura tabara nkabona abandi baranagira nkumva ngo ugira neza ariko none amaso yanjye arakubonye nicyo kineye kwiyanga cyangwa se kwizunika nkaba nihanye bene data igihe kibi ntago zagihorana ntabwo igihe kibi kizahora oya umunsi wa none Imana izakugirira neza mwakiri ijambo ry'Imana Imana imwijibaho umugisha reka dusenge rero kandi mufashwe naryo mwizere umutima utizera ntushobora kunezeza Imana ariko iyo wizeye Imana ibana nawe reka dusenge Imana data wa twese wo mu ijuru turagushimiye kuri ijambo ritoya ubuganye natwe
ni ijambo rikomeye cyane. Abantu bahagaze ku misozi, abantu imisozi yabanye ibigutu, abantu imisozi yabanye ubugari, bose ndabasengeye mu izina rya Yesu Kristo uritagura iyo misozi, usenyagura izo nkike zose z'i Yeriko, ukubite hasi bivuna abantu bawe, ibibagoye imitwaro batashoboye kwikorera, ibyo Satani yazanye ibyazanywe n'abantu, ibyo byose wimura iyo misozi itabimenye. Abantu imisozi mu gutuma abantu tambuka, imisozi irimo gutuma abantu batareba imbere, imisozi irimo gutuma abantu, iyo misozi yose yitse kugira ngo ubwoko bwawe buve mu butayu, buremere umusozi w'ibyishimo, bongere banezerwe baguhimbaze. Oh haleluya, urakoze, ugize neza, nubampera umugisha rero ukomeza kubana nabo kandi baryizere rwose, kukwizera zabona icyo yavuganye nawe. Ngaho komeza kudufasha, ufashe n'igihugu cyacu ndetse mu izina ry'isi yose, ukuri iki cyorezo ku isi yose kitwugarije cya coronavirus, kugira ngo kikureho rwose. Mana kongera amahoro, yongera agaruke, amahoro yongera agaruke, tekano wongere uboneke, abantu bongere baramukanya, abantu bongere babana, abantu bongere bahure, ubuzima bwongere bukomeze. Ngaho imuri umusozi ugoye isi yose kugira ngo urigite aha uho kuboneka. Komeza kubana natwe rero kandi wite ku bugingo bwacu, kubwa ruko buzakubona. Byose tusabye tubyizeye mu izina rya Yesu, amen.